Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro igihe Spotlight cyo kuri uyu munsi. Tugiye kugaruka ku mikino olympique uburyo yasojwe, ariko by'umwihariko turagaruka uburyo abanyarwanda bayitwayemo, dore ko batashye amara masa niko umuntu yabivuga na mudari, yewe harimo n'abamwe batabashije kurangiza amasiganwa yabo. Nk'ibisanzwe ndi kumwe na bagenzi banje Jado dukuze iburyo bwanje. Umeze neza? Umeze neza. Ibintu ni amahoro? Yee, ni amahoro. Ni amahoro? Eh, nta kibazo. Kurundi ruhande kandi turi kumwe na Tony Eric, nawe umeze neza? Nanjye meze neza cyane. Aho ni sawa cyane. Ubwo no ku buhanga bw'igihugu dufite yo n'ubu, uwo bita muze Didi. Ubwo mwabagabo mwese ubu imikino olympique twe twatangiye tuvuga uburyo yatangiye nuko ibintu bimeze, ubu ngubu tuje kuyipfundikira, dore ko nayo yasojwe mu cyumweru gishize, mu mpera z'icyumweru gishize. Ubu ngubu wenda duku ni ibiki wenda nka bibiri cyangwa bitatu warumaritse muri imikino olympique? Se hari umuntu atwaye umudari akagutungura, hari abatunguwe barayibura? Ni imikino ku bwawe gusobanura umuntu utazi imikino olympique, kuko ari abantu batayikurikirana benshi nyine, ntabwo kuko ni imikino cyane cyane mu bintu bihugu byacu byo muri Afurika, noneho by'umwihariko mu Rwanda, kubera ko tutajya dutsindayo, ntabwo abantu baba interese. Ariko ikintu abantu bose bahurizamo ku isi yose cyavuzwe cyane, noneho umugore w'umunyanigeriya watwaye umudari wa zahabu mu mukino w'iteramakofe Imane, ahanini bagaruka kuba uziko byavuzwe, bavuga ati se ni umugore cyangwa ni umugabo? Izo mpaka ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino, n'umuntu utazi iby'imikino olympique utaranakurikiye ikintu icyo ari cyo cyose, yamenye ko witwa hari umugabo, niko bavuga, wenda baravuga ati hari umugabo watwaye umudari wa olympique. Abenshi wenda ntarugo kuvuga wenda ngo ni kumusagarira umugore. Impamvu bayihurizamo nuko imiterere igaragara, pana no imiterere uko ahagaze, ko abantu bateye gutyo babaho, kandi mushobora nteye gutya ndo mu kobwa cyangwa ne gutya ndo muhungu meze nk'abakobwa, ibyo ni bisanzwe. Ahubwo we ngo bamupimye bashanze chromosomes zigaragaza ko ari umugabo, zerekana nyine ko ari umugabo, kuko ubundi uzi ko abagore bafite X ebyiri ariko yari afite X na Y, bivuze ko niyo afite X Y ubundi yagakwiye kuba ari umuhungu, kuko nicyo kintu cyerekana ko umuntu ari umuhungu n'umukobwa. Ibindi byo by'imiterere umuntu ashobora kuba adafite ibimenye, hari abantu bagira imisemburo myinshi, amatesterone myinshi y'abagabo, ariko ari umukobwa, ariko ukavuga uti yenda gutera nkabwo ari umukobwa. We umwihariko we n'undi mukobwa nawe watwaye umudari w'umushinwa, ariko we ntabwo yagarutsweho cyane. Babapimye ejo bundi muri shampiyona y'isi ubwo yari irangiye, barabapimye basanga bafite amakromosome ya XY cyangwa se X na Y, baravuga bati ibi ngibi ntabwo ari ibya kigore kameme. Wenda ibindi byo wabyihanganira, kuko umuntu ateye ibyo biramureba, ariko se umuntu ufite XY ubu ni umukobwa. Nabonye nawe yaranidekaraye amaze gutwara umudari rwose, aridekaraye avuga ati njye ndi umugore, ibintu byose ndi umugore. Biba ngombwa yuko rwose akora statement. Icyo kiraro ni cyo kintu cyavuzweho cyane muri ino mikino olympique, ndavuga ku muntu nyine hantu uvuga ngo imikino olympique udakurikirana cyane yasize iki ibyo umugore, hanyuma n'uburyo yafunguyemo urabyibuka, twanabigarutseho biriya bintu byerekanye ibimenyetso abantu basa nk'ibiganye uramusangira mutagatifu hagati ya Yesu n'intumwa ze, uziko babyerekanye ubwo bafunguraga ibirarano bakavuga ngo nibyo kwa shitani, byarahinze cyane cyangwa byakigiye kuba ku mbuga nkoranyambaga n'abakristo barabyamagana, na hanyuma hakaza utubazo tumwe na tumwe twagiye tubaho nk'amazi yanduye agiye gukina, ziko yavuzweho cyane ibintu byinshi, n'amaskandari yagiye azamo, utuntu twagiye tuba nyine twagiye turemarikwa n'abantu bari hanze utagiye mu mikino, wenda guhe ngo umuntu yaciye agahigo kuko rudugo twagiye ducibwa twinshi cyane dutandukanye, ariko ibyo ngibyo byo hanze nibyo ino mikino umuntu avuga ati ngiye nzanibuka iki ngiki ntiteye ku mukino yuno. Ego hanyuma Tony wowe nawe wari bitandukanye n'ibi ngibi, wenda hari ibiba byaragutunguye, ni ibiki waba warasigaranyemo muri iyi mikino? Nta bidasanzwe navuga ngo byantunguye mu mikino olympique y'uyu mwaka, kuko n'ubundi usanga aho bidatunguranira cyane ni uko wowe ibihugu n'ubundi biba byitezwe ko bizabona insinzi, n'ubundi ibintu byinshi bihindukira muri leta
kandi rezilita nago tungurana gutungurana kuri mu nubundi zasanga muri imikino myinshi yo mu meshi America niyo ibiri butware imidari myinshi gusa wenda kuba none ubushinwa bwarazamutse bukabasha kugeza ku midari 40 za ubwanganyije na America ni kintu abantu babona ko kugira ku munsi wa nyuma byashobora gusiga indi nkuru mu mikino Olympique kuko America niba kugeza ku ngo yo yaramaze kurenza imidari irenga 10 ni gihugumva gisa ni naho cyo ubundi iyo kigiye mu mikino abantu bose bayiteze ko ari cyo kigomba gusohoza banayiha n'agaciro cyane kuko mwiyurebye nko mu gikombe cy'isi wenda nk'icya basket nko ku mukino wabo ba hari abantu pe basiga ari nabo ubona ari nubwo akenshi bijyane n'ikipe noye n'igikombe cy'ubushize gusa oya kenshi ikombe cy'isi rwose aba bari Bruno wabona ba Steph Curry ba Kevin Durant abari bakepe ari ku bungu urabona ko bo baraniyise bita Avengers ubona ko bari bayihagurukiye mu byukuri cyane ko ari nayo ya nyuma kuri aba bastari babo ubwo ndavuga Steph Curry King James ndetse na Kevin Durant bo mu byukuri ubona ko ari ya nyuma sinzi ko bazageze wa Los Angeles mu myaka iri imbere oya biragoye biragoye ubona ko kabisa ari ya nyuma ariko ubona ko imikino Olympique mu byukuri babayikaniye cyane babayikaniye kuko nkuru uvuze mu mudari wa gatanu wikurikiranye wazabatwaye muri basketball cyane ubwo mu bakobwa bo menya ruwa munani ni batari wa gatandatu nabwo muri basket mbese nyine na muntu uba wakoramo none ubwo na volley nabo babageremeho ngaho abandi bana ahubwo ku kintu cy'imidari nahuze mbona abafaransa nabo baserebura yuko ba break inziri code yabo yo gusozanya imidari myinshi 16 ya zahabu ibyo baherukaga ndumva ari 96 ngira ngo ubwo bari babatwaye 15 ariko ubu ngubishimira ko none ubaye nayakiriye bashyiraho na rekoro nshya y'imidari myinshi begukanye ariko ubwo n'abongereza nuko nabo bishimiye ko basoje bafite imidari myinshi y'igihe batwaye iyo baheruka Great Tokyo urumva ni ibi byagiye bagiye bazamo ariko ubwo tuje nk'iwacu ngo muri Afrika Kenya yayoboye n'imidari 11 hari mine ya zahabu nayo iriho niyo ya mbere umuganda afite 2 South Africa na ifitemo imidari meruka ni nayo ya mbere Kenya ku rutonde rusange ni ya 17 ariko n'ikindi gikomeye cyane umunya Botswana nawe yabonye umudari wa zahabu batanga konji wabo batanga oya ni ibintu birenze iki gihugu nka Botswana na Cape Verde ifite umudari ubwambere babonye umudari Cape Verde ifite umudari Cape Verde nubwo yatwaye muri boxing ifite umudari rwose Cape Verde muri boxing kuko Cote d'Ivoire yatwaye muri taekwondo ibihugu byinshi ubona ko biba byarateguye wenda tinije no mu ngingo yacu y'uyu munsi duhereye wenda ngo kujya update nahoze mbona Kaguta Museveni president wa Uganda yarari mu Bushinwa yarari kuganira na CCTV ni show y'umugabo bita Wangwani niba ari Wangwani inyura kuri ya CCTV kuri yaho mu kiganiro cyitwa ngo leader stock niho yavuze ko uyu mugabo wabo Joshua irindi ryo ntabwo yabasha kuri Chepweke niba ari iki gusa ni Joshua watwaye umudari wa zahabu nko kwirukanka metero 10,000 ariko gatari ko nibinabatungure twebwe ubundi niko tumeze ati tugira amahirwe kuba igihugu cyacu kiri mu misozi kandi noneho by'umwihariko ako gace niko abangaba basiganwa benshi barimo yinjiye no muri biology aragati ubona ko ubu niko bakuze kubera kuba ahantu mu misozi umwuka bari mukeye oxygen abari nkeye nibwo buzima bwabo rero kumubwira ngo rero ngo yirukanke hariya abari ibintu bisanzwe ati noneho kubera nubwo bukonje no muri iyo misozi akenshi imisozi igendana n'amashyamba n'iki umwuka abari mwiza noneho bo baramenyere no kugenda ibirometero byinshi cyane no kwiruka ibirometero byinshi ati nibikabatungure rwose mubona nka Uganda ku kintu cyo kwirukanka ubona batwara imidari ya zahabu batwara iki ati ibingibi ni ibintu bimenyereye atari ikindi twabonye aho hantu hava imana tuhashyira centre iri ku butumburuke bwa metero 2,200 ndakeka niba ariko yavuze ahubwo ati bahise bajyana ho centre nibuka nyakubaha perezida wacu Paul Kagame nawe uvuga atari ko sinumva ukuntu muri Kenya bigaragaza kuri urwego abaganda ruko nguko natwe twirwe turimo ngo turi igihugu cy'imisozi igihumbi ariko tukaba twarabuze n'umwatirete n'umwe byibuze warangiza nisiganwa cyangwa se byibuze wanajya uhafi wenda akaba yajya muri top kangahe wahusanga nyine imvugo yacu uko gati Imana ishimwe yasoje isiganwa
ari icyo ngicyo ubonye bisigaye bihinduka kuko ni ubyibuka nk'abakinnyi bacu imikino ngororamubiri bari basanzwe bakora umwiherero mu majyaruguru Gicumbi ariko kuri marateruka bagiye mu Bugesera kuko majyaruguru yego ari hejuru ni Kigali hajya kuko ngo ari kugasanga majyaruguru harasa nakonje Kigali harasa nahashyushye wari nire ko hameze urumva nako kantu ngo musezi n'abayavuze ka centre ni ikintu n'icyo kintu ari unavuze no muri Kenya urabizi ko ari n'abanyarwanda benshi bajya yo kuturiza cyane uya barahituriza n'ahantu nyine hazwi bo baba barabibonye bakata bashyira na centre bakavuga ati niba hameze gutya reka tubashyira iki ngiki kibafavoriza gisanga kandi santire biri ku rwego rwo hejuru ubwo rero tugarose no ku banyarwanda bacu muri imikino twe twagarariwe n'abakinnyi umunani mu mikino nka fencing cyangwa se kurwanisha inkuta ari hari harimo tufaha hari harimo abigare mani za bayirike karadio ndetse na Ingabire Diane yewe na Jazira muri mountain bike hakazamo kandi no koga twari dufitemo nka babiri harimo cyusa nundi mukobwa bita Uwase Didwine ndumva arabo ngabo ariko mu byukuri usibye nka karadio abantu benshi bavuze ati ntakunda umuhungu yicyuri ifoto kuko yacyuri ifoto yageze kugenda muri breakaway ibirometero 170 abantu basi foto agenda asuhuza public nibica abantu bagati ntakunda yicyuri ifoto abandi buni tufaha yatashye rugikubita mbese muri rusange na kintu twacyuye n'ukwitabira ibi n'umusaruro sinzi naba ngo nenye nari kurenze kuba nkene burya byarukwitabira hari inkuru twandise ngo witabiriye gute ko nibindi bihugu byose n'ubundi byitabira hari inkuru twandise jo bundi nuza president Samson w'amagare mugenzi wacu Olivier aramubaza ati se reaction yawe nka president wa federation uburyo umukino wawe bari kwitwara niki yavuze akana amubwira ngo ngaba bana ngo babageze byibuze ngo no kujya ngo gukina ngo nabakomeye ngo bakababona ngo bakabatinyuka bakagira ibiki none iyo nkuru twarayisohoye nayinyishyanize muri groupe sinibuka umuntu wahise avuga ngo ngibi bintu ngo nakuze mbyumva sinibuka umwaterete yavuze kera wasiganwaga kera nibuka ahaga ati ibi bintu muri za mirongo nibyo bavugaga ati twishimiye kuba yahuye n'abazungu ati n'ubu muri 24 nibyo tukivuga umukinnyi yabashije kubona abo yagiye kubona kuri televiziyo wayi mutaciringa ahubwo muri kuri cocktail wambaye nk'umudari wa zahabu wana izi tugutumye zahabu byibuze wowe wambaye silver uwo muzungu wenda ni yambare zahabu wowe wenda wambaye silver muganira ngo mwese mwambaye imidari sporo yacu iracyafite urugendo rurerure cyane cyane muri imikino mpuzamahanga ya mikino olympique yaba shampiyona y'isi yo bagize amahirwe yo kwitabira cyangwa se n'andi marushanwa akomeye binyuze wenda mu kuba hari aho babonye minima ndavuga ibihe bemera kuyakina cyangwa se ari invitation bagiyemo ariko haracyarimo ikibazo kuko ubona ko turi ku rwego noneho tudashobora no gukina ngo byitwe ko twagize umwanya mube tuvuge wenda nk'uko mukandanga bayo 77 makinnyi 80 basoje marato nko nimubona yive babo 21 mu makinnyi 24 basoje muri metero 10 nk'uko Jazira bayo 34 nk'uko Diane bayo 35 makinnyi 35 gusigana mu muhanda urasanga noneho karadio ne yasoje ndeni yagize tufaha ngo impamvu yatsinzwe yarwanye yahuye n'umukinnyi ukinisha imoso kandi ngo mu Rwanda nta wundi mukinnyi ukinisha imoso haba ngo ngo yitorejeho benshi cyangwa bawe nabo bakinisha n'icyo yitoreje ku buryo bavuze ni imoso ukibaza ni gute umukinnyi wenda ashobora kuba ataragize atekereza icyo kintu cyangwa se iyo challenge ubwo adashobora kwitegura ngo usanga nyine cyangwa se umutoza ni ibintu usanga biba bigoye cyane girango ni n'ikintu wenda kanya dushobora no kuvuga ngo tujye kuganira naho turebe ngo ese ikibazo nabakinnyi nabatoza cyangwa ni n'abayobozi bategura abakinnyi cyangwa ni systeme nanone ya sport y'u Rwanda ni kwikoze kuko nkuko tubivuze ni ibintu bimaze imyaka myinshi cyane oya kuvuga imikino olympique yatangiye nushe gufata na championnat y'isi muri sport muri rusange kandi ni sport zose cyo ngicyo cyo rukomajeho cyo cy'ibyo byanditswe kera bisaba byanyubukije mutoza umwe utubemo tubiganira ejo bundi mutoza w'ikipe y'umupira w'amaguru itwa Kasambongo Andre ejo bundi arimo bamuhayira kipe ya Jamo Serie yaje kwirekera na Lyon Sport avuga ati
nkibutsa ko mu myaka 10 ishize 12 twahuriye ku kibuga arambira ati ino football yahanyu ukuntu imeze ati mu myaka 10 iri imbere n'ubundi nta biza bikimeze gutse navuga nti ntago bishoboka ntitugiye kujya muri kane ahubwo ejo bune numvaga habara nk'imyaka 2 ngo tusubire muri kane ahubwo hari nka 2012 mwongeye guhura arakubwira ati ejo bundi twarahuye mu nzu baravuga ati ubona ko ariko bimeze n'ubwo dufite ikibazo gikomeye cyo kutabanza kwicara ngo tuvugishe n'ukuri tuvugishe kuri kwa nyako kuye kubwirwa n'abanyarwanda icyambere no mikino olympique twese twahamya ko ni imikino tujyamo tutagiye guhatana nta ntego nimwe tugiyemo tubizi neza ko turi butsindwe 100%. Nta mpamvu nimwe wazana iri positive y'ikintu kivuye mu mikino olympique gabakinyi ngo bahuye n'abakinyi bakomeye bimaze ikise ngo urwanda rwero hari kuko abakinyi hafi ya bose bena tutani niwe ukunda gukora imibare akinjira 90% baje batumiwe sinzi kuvuga wenda ngo reka twishimire ko bahatanye bakahajya burya nka paralympique ndakubwiza kuba tuzabana n'umudani mbere ya olympique kuko byibura akenshi qualification baba zifite baba zikoreye bagatsinda kumva beach volley nako kumva iri ya city volleyball ya mbere cyangwa yakabaye muri Afrika babiharaniye ubu ni ya gatanu ku isi ni ukuvuga rero byibura ubona ko harimo improvement no muri olympique nta gahunda ikintu kiba buri gihe usubije inyuma wenda tunaraza no kubitujyana mu rebe ko none abakinyi badateguwe bategurwa koko nk'abantu bagiye gutwara umudali cyangwa no kugira ngo bangize umuhango kugira ngo Rwanda nk'ibindi bihugu byose 2022 nibyo nabonye harimo n'ibihugu bitari byemewe 2022 u Rwanda hari n'ibi bisanzwe bitari ibihugu usanga wena nk'uko nkagurisha Tanzania ifite Zanzibar kwa Zanzibar nayikagenda yagabura na za Palestine ntabwo zemeye nk'ibihugu nk'ibihugu ariko hariya ziragenda zikagana harimo n'ikipe y'impunzi harimo n'iz'impunzi no kuvuga rero ibyo u Rwanda narwo rukavuga ati natwe reka tugiye ariko mu byukuri ntabwo bagiye guhatana ni intu bategura bakakubwira ku murongo akakubwira ati twebwe imikino ya Los Angeles izaba 2022 ubwo ni 2028 yego ntabwo tuzayitsinda biragaragara ko tutayitsinda harabura imyaka 4 ariko dufite abakinnyi bafite imyaka hagati ya 16 na 20 turimo turategura bazajya gukina aho ngaho turashaka ko byibara Los Angeles baza muri ntuza fast mu bambere mu gice cya mbere muri hafi ya mbere niba ari abakinnyi 40 baza muri 20 ba mbere niba ari 60 baza 30 ba mbere hanyuma imikino izakurikiraho 2032 duno tuzatangira kureba ko twaza muri abandi batanu tunahatanira kuza kuri podium nuko ngo kumuntu yubaka ine mukino olympique yo mu Faransa abafaransa batangira kwitegura kera cyane imyaka 10 bakimara kumenya ko bazayakira batangira gutegura abana bakiri bato ubushinwa bubonye ko batangiye kubitegura abarusiya bajya kugutegura imikino yahabereye ubu ibintu bakoze ahubwo ubushinwa bwakiriye yaryari 2008 Beijing ya 2008 nibwo bahise bakisaba bayakira ya Beijing ya 2008 umushinwa ngo nibwo yahise atangira gutegura aragati mu myaka vuba muraza kumbona ubu ngubu ubu nibwo yarahigitse umunyamerika cyane nibwo bwa mbere babonye imidari myinshi kuva uretse yabwo bakiriye nyine nibwo bwa mbere babonye imidari myinshi bayikuye hanze y'ubushinwa abarusiya bo nabo uruko wenda bo bakoze n'ibintu bitari byo bafasha abana bafite imyaka 12-13 bo ikintu bakoze system ya doping iri kuri rwo hejuru yandi iteye ubwoba bakajya bakubita imiti bakora n'ibintu harimo ibintu bya intelligence birenze bajya kubapima ibisubizo kuko babapimiraga hariya iwabo basubiza bakaza bakabyiva ninjoro bakabitwara hanyuma bakazana ibitari byo bakazana nyine za ntuza zabo zitari zo nivuga ngo ni ibintu bata ariko bigaragara ko byibura barateguye twihebwe turi bande bo kumva ko twitegura imyaka 2 tukajya gutsinda umuntu waze imyaka 10 ari kwitegura uwo mukino ubusanzwe ntidufite izo tara zibarenze ntidufite wenda twe ngo ni naturellement turasanga turi abahanga muri uno mukino turashaka gukora ibishoboka byose kugira ngo tuwutsinde icyo ni ikindi icya gatatu icyamere kutategura kutagira vision ikindi no kutamenya nihe nyine turi for ko nubundi ntago hatana hano juste nta gikintu ngiye ngiye kukubwira dukaze gushyira imbaraga ubundi umukino w'abanyarwanda ni uwuhe gibuze ubumwe niba umuntu avuze ngo kwiruka nkubu ntangiye umuntu ahita yumva Kenya Ethiopia n'Uganda butangiye gukomeza kugenda bushimangira bwinjira muri Kenya Uganda nkuko rero utangiye unabivuga Uganda irari abakinyi batsinda aho ngaba umva ngo bakije yesho ni hariya mu Jaruguru bagenda basatira n'abantu nkubaga abafite abafite ryo mugo kwa Karenjini abakarenjini birya nabantu birya misozi nyine iri hagati ya Uganda na Kenya nabo batsinda babagande nubundi ni ubwoko bumwe abanyarwanda bavuga ikinyarwanda bende baba muri Congo bajya baba cyangwa abanyarwanda bavuga ikinyarwanda baba muri Uganda ukabona ari ubwoko bumwe nubwo batamugiye gukimwe bafite rero na teritori mabwende
nabanyarutse ariko ejo n'ibyo akaza nico kimisoze ariko kibaza wa mugani wa His Excellency iyo misoze n'u Rwanda rarayifite none ukine Rwanda rwari rufite kuva kera nuko bitangiye gucika ubu ngubu wenda byabaye byiza ko nagaye ko byarimeze imbere buryo abanyarwanda bakoraga urugendo runini cyane abantu babaye mu cyaro kera kujya kuvoma wasanga umwana ashobora kuba atuye nk'umusozi kaje kuvoma hasi agakora nk'ibirometero 3 burimo urugendo rugomba kurukora buri munsi ugasanga yiga nk'ibirometero nk'icumi kandi bakabikora ubwo ngo na terene maru ubu ngo wenda kubera ubuyobozi bwiza byarahindutse amashuri yegerejwe abantu n'amazi yegerejwe abantu ariko uribaza nk'icyo giye kubyabayeho igihe kinini abanyarwanda bafite iyo avantage yo kuba baba mu misozi miremire iyo misozi miremire burye ega ni bimwe bakubwira by'uko umunyacyaro ntagakeneye sport ugize umuntu w'umunyamujyi kuko ko n'ubuzima bw'ubwabwo ni sport mu buzima bw'ubwose no bituma iyo uprice ukoresha umwuka muke urya ntaguranirwa kuko ubundi kintu gituma naranirwa nuko umwuka watangiye kuba mukeya n'ubundi usanzwe umenyereye ko ahantu ba nta mwuka uhari n'ubundi kuko mu misozi umwuka yatitede iri hejuru umwuka ugenda ugabanye bivuze ko rero bituma utananirwa abanyarwanda iyo vantage ko bayifite kutashyizemo imbaraga ngo tugende dutekereze abantu babavaho ngaho n'ubundi nkuko ukora detection talent detection kavuga ati ndajya hanga ndashaka muri majyaruguru wa mugani ukavuga ati icumbi abantu babanya gicumbi bahaba ni mu majyaruguru hano ni mu misozi ushake ma kunyaruka mu bibanza tuzanye nk'abana afite imyaka 10 byo ndubashe kuri mu byaro ikintu kibabaje nuko icuri imwe twize kubikoramo inciro zose nyine ikintu cyo cyabaje mu kino yacu ntse no kuvuga ngo ni ibintu bitabo inciro twagiye tubigerageza rimwe n'imwe byarakunze reka ngo uhingere byire icyambere inciro twize gufata igihe cyo gutegura umupira w'amaguru tukemera tukica tugategura tugiye kwakira igikombe cya Afrika cyatari imyaka 17 bafata abana babandi b'intoranywa bahabwa abatoza ikintu cy'ambere abatoza beza apana kuvuga ngo tujye kufata ngo tubare murega iyo uvuze umutoza w'umwana iyo uvuze umutoza w'umwana aho ngaho ngo umuntu wacu ngo wabaye mu ikipe we nta bintu by'iwacu ukufata umwana ukamujyana muri materineri ninde wabigishaga ukufata umwana ukamujyana muri materineri akambwira ati bafata ikaramu gutye ariko ayo makosa na numara cyakora nange kubivuga katoya sorry ndagukubwira icyo giye babahaba abatoza beza birangira 2011 tugiye dukinye ikombe cy'Afrika tubona qualification tujya mu gikombe cy'isi kandi turi deserving ibana ikipe ikina qualification bayigendaga yanyayo kabisa bavuga ngo niki bakinaga umupira wawe n'umupira w'uno wese arabonaga no mu gikombe cy'isi nubwo nta match batsinze kubonaga ko bakinaga umupira usome kugaragara aho kwe ngo tubyigire tutubonye ibintu byiza tubonye tubikorere kabita birangira uko n'urwiyo rwa mbere mu magara aryo bavuze bati abanyarwanda ubundi nibyo nyine na executive yavugaga tubanyarwanda abamisozi baraterera abanyarwanda bakunda gutwara abantu gare bigaragara ko biri mu mucu niba umuntu yikorera buri munsi irwa kwari gare kwa mu gitondo ariko kazi kamutunze yikorera abantu ibiro birenga 200 buri munsi najya kunyonga n'umunda amasaha ntaga zamunanira 3 ntaga zamunanira reka dufite abantu babanyonze barabanyonza aho ngaho bagenda za ngune bajya bashaka bategeza ahantu amagara ari umuco bajya mu burasirazo bajya rwa 100 kuri abakinyi bangaye bajya mu misozi iyo ngiyo zanyabihu zanye bakuri abandi bibose babujyana muri centre ewana amezi 6 gusa twese tubona abakinyi ewana ya indi yari class elite turi kuzamuka neza bigaragara ko dushobora no kubona abakinyi batana bakaba mbere muri Afrika dutangiye kunyeganya za Italia kandi zitanyeganyizwaga n'abandi bari bo bose bita dusubira amafaranga menshi umwaka umwe baraje turabikoza imyaka 2 twa successful imyaka 3 bit projective ubu ngubu nta mushyitsi ukigira nta nuca gutekereza impamvu ngo arebe icyabiteye ubundi igare nuko rigira amahirwe ari ubu nari ukujya ku muhanda aba yari stade abafana bari bari rero birakwereka ko ntabwo ari stream nakoreshe ubwira umuntu mwitondo ngo turashaka kusaraho tutabibye ntabwo dutegura ntabwo dutegura izo tara zose isu yo kwicara tugazana ba expert muri sport yo mu Rwanda sinza bari bo ni bari komite olympique yo yabangasha kabwo tundi cyikuna abanyarwanda mu mezi ndabona mwasho muri sport ni discipline zingahe 48 48 cyangwa 32 sport olympique mu 32 discipline ka 48 bango ni sport 32 discipline ka 48 ati 48 ndabona mwashobora mwebwe kwiruka wenda mwashobora taekwondo nge mbora taekwondo dushobora kuba tuyishobora mwashobora taekwondo mwashobora wenda no gukirana n'urugero gukirana maze tutabishobora kuko abanyarwanda nibatoye gukirana ibigango ariko gusa nibake abanyarwanda ariko nibake ubwo bati wenda ushobora gusimbuka dushobora gushobora gusimbuka urukiramende
noneho tugiye gufata projet uwo muntu akaza ngiye kubakora projet y'imyaka 10 runaka rona tugiye gutegura ikipe izakina imikino olympique bikabinazwe nkuko tuvuga ngo hari gahunda y'isonga yingi ya ministeri ya minisport y'isonga gutegura abana akaba tugiye gutegura abakinyi bazitwa neza mu mikino olympique umwana ugatangira kwimubwira akiburi imyaka 10 ngo yakine ukayimubwira mu mutwe apa ukamubwira uti wowe turagutegura wenda imikino ya 2036 ntaza izabera kugomba kuzahitwara muri zikazana mu dari igihugu akagenda hatana buri gihe avuga ati ndimo ndazamura ibihe ntiyabora basigara hagiye navamo havamo agenda rebe utuma abari elite ndakubwiza ukuri bazahinda bagatsinda ariko n'umundi ibindi dukora nuko umuhango dukora dukora ibintu wagira ngo byadutunguye nta kindi kintu dukora dukora ibintu wagira ngo byadutunguye niho usanga bibigoranira nk'ubu ngubu ikintu dukuzavuze cyanyuma cyo kujisifya amafaranga nge mbona ari nacyo kiba kugeza kuri ngo muri sport yacu iyi sport ntabwo iri gukura ahubwo isubira inyuma kandi amafaranga bigendaho yiyongera buri munsi ari yongera buri munsi ahantu uhita ubona ko ibintu binagorana nko muri umukinnyi bagiye uyu mwaka mu mikino olympique haraba bafite icyo bita Bruce Olympique n'amafaranga atangwa mu gihe cy'imyaka 4 ariko akenshi aza mu myaka 3 ya mbere agufasha kwitegura niba nibuka neza mu kwitegura imikino ya Tokyo bakubarira umukinnyi bamubariraga hafi nk'igihumbi ku kwezi cy'idolari ngo icyo gihe yari hafi muri miliyoni ariko urumva niba bakibara igihumbi ubu ngubu ni miliyoni 1,300,000 gutyo ubwo ugasanga umukinnyi agomba kwitegura akoresheje hafi ibihumbi miliyoni 36 izo akazibona uyu mwaka bari bafite iyo Bruce Olympique numva nko mu magare hari mu gishamo yize uhiriwe byiza Linusi na Ingabire Diane abo babiri bandi ntabwo bagiyeyo hagiyeyo maniza wa Eric Claudio utarabonye utarabonye cyo twereka nyine ko no kurangiza aho ngaho uraza kwibaza ese nabakinyi bafite ikibazo kuko nubundi nubwo ari kubona ayo mafaranga urwego rwe ntaho ruva naho rugera to ni ibintu byose no gutegura gusa nyine nari none ugasanga biraza kugorana kuko azazamura urwego bigeze bagira azazamura urwego reka ture nko mu magare uyu mwaka kuva uyu mwaka utangiye uretse Tour du Rwanda bakinye amasiganwa abiri ndavuga abare elite ni ndi yasiganwa ry'intwari na niryo kwibohora n'uko kwibuka yego ayo abiri gusa kwese amasiganwa yategura ka radio kugira ngo gende noneho ano amasiganwa atageze ku kilometero 150 agiye gukina ibirometero 270 bwa mbere mu buzima bwe bumva wa yabisoza ntago byasho byo byonyine ne ya breaker w'ibirometero 170 byari bihagije kugira ngo umushiranye ya nivuye mu ruho ahubwo ni bimwe bitakuvutagize urumva rero naho ngaho bizakugora niyo mpamvu uyu munsi bamwe bakicara akavuga ngo nta n'umunyarwanda uzasoza muri championnat y'isi tuzakireje ubundi mihanda ni y'ikigali ariko ntawe uzasuza kubera ko ibyo birometero 270 n'ubundi nibyo bazasiganwa nta na rimwe azaba abikoze nta n'ikindi gihe azaba yarabikoze urumva bizagorana naho ngaho wa mugari tukicara ngo tutebe ngo ese niki dushaka niki tugiye gukora nk'ubu ngubu uramutse bajije nk'ako kantu uri komaje ka championnat y'isi urwanda rwamenye ko ruzakira championnat y'isi ryari rugitangira gukora bite kuko byibuze icyo gihe watangiye kwatira ishoboka ndakubwiza ukuri icyo gihe iyo ubajije uti nyuma yo kubimenya icyo gihe mu kimenya ko tuzakira championnat y'isi nawe batrete ba niye tiragiye bura nk'abatrete 30 tuzakuramo wenda 10 bazagara urwanda kuko bagenda bagabanya imbaraga umunsi ku munsi twategura nk'amakompetisiyo nk'20 mpuzamahanga nk'iburayi bahatana nabo ngo bazahurira nawe Kigali apana kubona bwa mbere wa mugane ngo yahatanye nabo bera bahuriye mu mikino olympique bahatana akavuga ati kanaka twari turi ku buryo ubonye umuntu bwa mbere uzarebye niyo mpamvu y'umuntu ari kumwe n'abantu azi yisanzura akavuga yibonye umuntu bwa mbere hari ukuntu ushobora kumutinyamo umuntu umubonye kenshi polisi kugenda umubona kenshi ngira ukamumenyera n'igitinyo kikagabanuka ubona ni ibintu bisanzwe iyo marushe ngo ubyo uboherezamo bakajyayo bagahura nabo bana kuko nibo bazabahatana ejo bundi iyo barabatangiye mu myaka 5 ishize bari kuba bamaze kugera ku rwego runaka urwego ruzwi bageze ariko ntabwo byakozwe bizarangira bagiye mu kibuga gutaha ibara nibyo twabonye muri Tour du Rwanda ejo bundi abantu badutsinze n'abana bakiri bato basi nkaho bitunguranye ejo bundi Tour du Rwanda n'abana bagiye bitwara neza bakiri bato bafite imyaka mikeya uya rega bateguye abateguye n'abantu baje badutsindira hano muri Tour du Rwanda uyu munyari tire watwaye tape zingahe uyu nguyu green jersey biniyamu ni
2019 ni yarari mu Rwanda ni twa tape y'umusaza none subwo oya bo abanyaritereya nibyo nakubwiye ngo abanyaritera bo mu mutwe wabazi ko umugare ari passion kandi twitongeye kubigira natwe mu Rwanda barategura bitangiye nyine barabategura bitangiye kuba intuzo nk'umuco ariko turangiye turabihagarika twasinzwe mu twabihagaritse ko twe twabitekereje twabihagaritse ariko ibyo bita bigwisho ya sport muri rusange niyo kandi nino mikino olympique ari bumbati yo sport yose nahanga hitizira ntago yabitanukanye nibyo bindi dufite umuco kudategura gushaka gusarura aho tutabibye inchiro zonyine nkya twateguye twabigerageje nabwo nagaruka gutegura wenda nko twakwiye kwa dutegura twagerageje ariko byibura twatwaye umusaruro byibura izo nchiro zonyine twabigerageje byatanze umusaruro ari ikintu wanakomojeho ikindi cyo kuvuga ngo hakabaye hari aba expert bafasha mu gutegura yo sport abanyarwanda twirengagije ko sport ubu ngubu ari science nuvuga ngo uricara ukamya ngo uze ikintu cyose ugishyiramo baraza bakagukora kumaragaza ashobora gukina iki ntashobora gukina iki ubundi umuzungu bese ubundi bafate uze bamujyane muri basket nigo ubundi umuzungu arabikubwira ibyo koga ubundi umuzungu abanyarwanda bashobora gutsinda ushobora gusanga bakubwira bate twukije kuna abanyarwanda muteye ntabwo umushobora kuzigira mutsinda mukoga mu rugero bati icyo wakora cyose na trainer kuko bizi ibyo tunavuze sport ni science bari bakavuga ati kanaka imice abanyarwanda ukuntu imeze abanyarwanda wenda barakara vuba niba barakara vuba wenda ashobora kubona namirwa vuba ati buriya marato ntimwayitsinda n'urugero kuri iki kuntu bameze uyu muntu wiye neriva cyane kandi biri muri DNA biri mu maraso ntago wabihindura ngo uva ko ari umunyarwanda kereka uzanye umuntu we natiralize ntago bizakunda uravuga uti sawa kanaka hakenewe iki mu Rwanda ninde muntu watwigiye sport dushoboye ngo aze bitubwire ko yagakwiye ko ahari mu Rwanda mushindabona mwashyira imbaraga muri ino mikino uretse ingitano ministeri yashyizeho ariko nyaga ko yishyize kubera ko ikunzwe apana kubera ko rero dufite imana niba uvuze ngo ni football ngo ni volley basket amagare na atletisme ni biro vyasi nyawe wakicero nawe wavuka nawe wakicero kabiko kubwiza kuri umudari wose watwara muri olympique urakonta wasanga tuturina kandi wasanga ping pong tuyiz mwasanga twagicira twekina nka kakana aje ping pong siba kinaga jo bundi kakana ka kavuye kugisenye kaza namaguru ka wasanga tuyize tennis de table wasanga tuyize ariko gasanga turimo turahatana ngo turiruka turacaka umudari wose twatwara umudari wose watwara mu mikino urakonta ejo bundi ari umunya Pakistan namunye twaye umudari wa zahabu ari ukunaga rya 10 none ari nagaje namunye dokumentere yava mu cyaro kibisi nkeje bundi reka nk'ikintu natekereje nke iriya mukino wo kurasa mu Rwanda bijye muri mikino ya gisirikare njye mbona babigira kandi abantu batwara benshi ari abari nabaruza n'abasirikare bose baranyuzemo iyi barari imite byo kuba why not kwasanga kuki nibyo nkubwira kumasha byo kugami na zahe byo mu Rwanda ugasanga turimo turi kotagura mu bintu tutashoboye kandi twaje kumasha uwo Joshua Lega nawe afite moskiriz izindi ndura mugabo ntiyavuzwe se uriya munyuragamo uriya mugabo ni nyaturuki uriya munyaturuki ntiyavuzwe hano hose nta muntu utamuzi ibaze yaba ari umunyarwanda kandi turabizi abanyarwanda bazi ko ni umujandaru abanyarwanda tuzi ko ari bamudahusha turiba bafite benshi kumasha rega ni ibintu biri mu bwami na hehe hose usanga niba nk'iyo komite olympique yara negosiye yende igavuga ati twabonye hari imikino tuzajya gukina mujya mubikina mu mikino ya gisirikare mwadushake nk'abatirete nk'abane bakajya bajya guhatana ntago babyanga gusa ariko usanga nabyo byose arabyujuje mukasa kandi ubu ngo ari gutwara imidari mu mikino ya gisirikare urumva kuko bivuga rwose ibintu byoroshye se ariko wasanga ndakubwiza kusha no gusanga ahubwo muri komite olympique batari babiyeze kwiyo mikino inahari ubwo usanga ntabwo nzi wambwiye impamvu iyo approach wambwire yarabayeho wenda ngo tugiye kwa approachinga wenda tujye muri RG tujye wenda muri special force cyangwa tujye muri headquarters nyine tubabwiye tuti byo muri komite olympique mbona tumana ministeri wenda tutuye ministeri ya siporo muri MINADEF turashaka ko mwazadufasha mukaduha nk'abantu ba elite bakaza guhatanira guhatanira wenda muri qualification zinzaho zibera bakajyaho tukabohereza ndakubwira ko abanyarwanda ntabwo batsindwa kabiri mu bijyanye no kumasha hari umuco wacu kuva kera kuva ku bwami twaramashaga ubona ukuntu tugira target babikora ariko ntabwo byakozwe ntabwo niba mwubwira ngo tuba dushaka gutsinda tuba dushaka icyambere ku justifiye amafaranga yabonetse ubundi hakabonaneka na delegasi ijya hariya kugira ngo ijye mu mukino olympique nta kindi hari ikinyamakuru cyabyise ni ubutembere uyu nkuru ya The New Times rwose wavuga ati batiriti baba bagiye kwitemberera iyo yashopinze agacyura agasakoshi kipari niba ari umukobwa umujama agakura y'agapira cyangwa karakoste wenda ka Louis Vuitton kiwaho n'ubundi akagacyura kakamanika kajya gatsapu kagataka kantu agahashya ipari hanyuma none se ubu suriso yabiye tugana ruko umusozo
ngiye ku bwanje numva igisubizo cyabakwicara abantu nkuko dukuze yabivuze yabikomojeho ko ni reka twicare tuvuge ngo nuko ibwiza ukuri tukavuga ngo iyi mikino twitabiraga kugira ngo ibendera ry'u Rwanda ribone uritwara umuhungu n'umukobwa batwara ibendera biboneke umuyobozi wa delegation n'abandi bagize delegation bayiherekeje ariko byibuze tujye kuvuga ngo Los Angeles wa mugani ni hafi ni myaka 4 biragoye ko ari cyo twa tugezeho ariko mu myaka 8 cyangwa 12 birashoboka ariko ibyo ngibyo ntabwo bikorwa kubakinnyi navuga ngo uyu munsi uri kubona ngo bashobora kubakomeye cyangwa bagize gute warebera mu bana bakiri hasi bakiri batoya mu myaka 17 18 19 20 wenda ariko nanone ntufata umubare mutoya ukufata umubare mutoya biroroshye ko abazasigara urabura rwose bashobora kuba bose cyangwa benshi ugasanga nta kintu uramuyemo ikindi ntabwo gutegura umukinnyi ubundi abakinnyi bacu mbona babura ibintu bitatu babura imyitozo cyangwa se abatoza babura amarushanwa babura na kikurikira ninge kuvuga ngo na amafaranga cyangwa gute ariko burya nyuma y'imyitozo umukinnyi akeneye kugira ubuzima bwiza kurya neza bijyanye n'imyitozo akora no kuba ameze neza mu mutwe nuvuga ngo ntabwo ibibazo byo mu rugo biri bimubangamire biri bugire gute nindi ya kipe ya yisonga abatarengeje imyaka 17 bakiri igikombe cy'Afrika n'ikisi nakinyi bari babona gukora bakinyi bafite ko babayeho harija ndibuka n'umuntu twigeze kuganira ambwira ko ku byo kurya byabo ntihashobora gukora inyama zimeze gutya inkoko ikini nyine ukabona n'abana bagiye ubona ari bato ariko mu gikuriro nyine bakuze bagize imbaraga bagize gute wihata umuntu imyitozo kandi utanamugaburiye nabyo ntabwo bijyana ntabwo ashobora kuguha umusaruro ni ibintu bisaba nyine ko hari ingengo y'imari ishobora kubigendamo kuvuga ngo ugiye gutegura umukinnyi mu buryo bw'imyitozo mu buryo bw'ubuzima bwe ukabona ko ari cyagezeho ntabwo ari uko ari amafaranga ugiye kumuha ahubwo kuvuga ngo umuteguye nk'umukinnyi ugiye guhatana n'undi mukinnyi ubayeho neza gerageza so kuvuga ko nubundi wageza aho ngaho reka ibigibi rero mwabagabo mwe nago twabisoza pe gusa ikiriho cyo nuko nguko bimeze reka nk'abacumbikiye aha ubundi nuko ugumya nyine umuntu agenda bivuga gake ariko nekereza ko na kristadi nago ziba ziri kure se ugombwa ngo ugi burayi wajya muri iyo centre y'Ubugande Museveni yavugaga wajya muri wajya he tutagerageje ngo tubone ko bidakunda nuko dukuze yabivuze amagare twagerageje kubaho seriye sibyo gukora ibintu uko bikorwa twagiye abakina BR tubyita bahawe nyine n'umupira tuvuga ngo ntidufite imano twigeze gukomanga tubona ko bishoboka niba icyo gikombe cy'isitwara kigiyemo byari byoroshye kirimo tugerageje tugasubira bonono nigeze kuganira na Emery nanjye mubaza kuri ikipe ntamwana ariko ibintu mwabikoze bite yambwiye ati twarateguwe bwo uzi ya kipe yarateguwe cyane macha miko babakinye macha miko zamanga gera kuri ku munani ati hahane ati wajyaga kuryama ahantu hose twarutaga igikombe cy'isi niryo jambo ryabaga ririmo ryagezeho nyine natwe ubwacu turaga ati nina njya mu gikombe cy'isi aka kaguruka zacike durahonda uyu munsi bamwe baraza kuvuga ngo urabona ngo sport wazamo kwibirwa kugira gute wibona no mukino olympique avuga ngo abafaransa ngo ibiki n'ibiki ngo abashinwa ngo doping n'ibiki ariko burya umuntu hari aha baravuga ngo Imana ifashe uwifashije hari urwego uriho kugira ngo agire rega umuntu akwifata umuntu udafite icyo afite ngo ugire icyo umufasha kugira biragoye rwose biragoye cyane ubwo nuko nguko reka twe tube ducumbi cyangwa iyi topic yo ni ndende cyane mwayivuga rwose ntabwo yazarangira hanyuma reka nshimire Tony ndetse na dukuze na nuhu wadufashaga kubahanga bw'ibyuma ibiganiro bya IGS Sport cyangwa ariko by'umwarikiki cy'IGS Sport rate cyo nakagaruka reka tuzahure ubutaha.